Umwana w'umuhungu yavuye ku ishuri atungukira mu cyumba cya nyina, asanga umuryango ukinguye, asanga nyina agaramye yambaye ubusa arimo kwikorakora mu maguru, avuze induru ati: "Yo, icyampa umugabo, icyampa umugabo we." Umwana arahita arigendera. Bucya agarutse avuye ku ishuri asanga nyina agaramye yambaye ubusa, uwo mugabo atazi amuri hejuru. Umwana we ahita yirukankira mu cyumba cye, akuramo imyenda yose aryama agaramye, atangira kwikubita mu maguru agira ati: "Yo, icyampa igare, icyampa igare we."